Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya power. Ngo iki pira? Urukundo rujya guhomba gatangiye mikashwana na Regisi. Nuko hakurikiraho nde? Agaporomota babonye itorekeye mwe urukundo rurahomba. Naho ibya Joyeze na Juno? Juwayeze nawe abibonye ati njyewe nkunda Juno Kizigenza. Hashize iminsi byahise bigenda ute? Hashize imiti Juwayeze baramusamura. Ibyo bakundaniye muri filime? Barabakundaniye muri filime, ndavuga Nsabi na wa Murundi. Ko wibagiwe iby'ababesito? Yaza Titi nawe yegukana Nyamboho. Ariko hari ntashonje. Tayikuni sitori imwe ya danje. Mana, umushuti wanjye nagize yarashatse nyine, yashatse umuntu ntiyabimenya ko yamushatse. Ntiyamenya ko yashatse gute se? Nyine agiye kuba muri geto y'umukobwa nyine, akajya agenda akongera akagaruka. Ariko ubwo yaranahararaga. Akahasiga umwenda, akarya, akarara, noneho birangira atangiye kujya hataha kenshi. Gusa ahantu yararaga ntiyaje no kumutera indara? Anamutera inda, bamarana amezi make. Nuko yicaye muri saro abitekerejeho avuga ngo iki? Ngo yaricaye muri saro ngo uyu ngo siko narongoye. Ese uwo musore akora iki? Bro, rero ni umuhanzi, rero ni umuhanzi. Ati bari kutambwiye ko narongoye, abwira umugore ati bro, ati turabana. Akabazo k'amatsiko, uwo muntu se ararapa? Umuraperi, ni umuraperi. Byatangiye amushuka, akajya amusipoyiringa, akamutamo, aribagirwa, aharara kenshi.